Turuvuzwa hariya nahengamye ku kiro nyine. Akanyusi nyine hariya. Mota uramvunaguye. Uri kunyara mu matwi kubera iki? Kanyariye, kanyariye sha. Kwa piki tipi tipi ti Brown. Uyu ngo ushaka kujya kwa Titi Brown, moto ni iyi moto si yawe nyine tugire Amata rero. Sha, ndakuriye kabisa, aya mafaranga ndayatsindiye baba we, ariko muriye neza. Umuntu ajya guhanagura yarangiza akandarika ibintu hanze. Yabyibagiwe abana w'ubutare, umwana w'ubutare njyewe yaranyibagiwe kabisa. Ndagutsindiwe, ndakuryamo ibice ibyo nigendere ataranaza guhiga yo kavuza umuheto. Ubundi ko nasaze, ubundi ndarenga ahanjya hehe? Umukiriya ntari bwazanga ko njya mbona abaca n'abagabo benshi. I don't want peace. Ntago ndarenga. I want problems always. Boss wanjye. Uko kumagaritse njyewe ntabwo nje gutega ariko. Ariko nawe urabona gushakiye. Ndimo ndagenda ahubwo kambanze ndebe ko. Nope. Ni nzima yirebe dore kandi. Oh, mumu not Ni make ntabwo ndi kugura televizwari. Televizwari hariya ni televizwari, nshaka kureba niba ngiri. Reba dore n'inzima irahindukira gutya ikanagira gutya. Urabona agafondo kamfashe njye mu nama y'abaminisitiri w'Uwanda. Kandi ubwo wabona wari ugiye kugendera amaguru kandi ndi kugurisha kandi ufite amafaranga ndabizi. Nshaka kugura akantu k'imodoka. Iyi ngiyi ntabwo ari imodoka iyi ngiyi se. Ariko n'iki kiragenda. Ngo ni igitogotogo nshaka kugura, ntabwo ngiye nshaka kugura igitogotogo, ndashaka kugura ikintu Ijambo kigendesha ry'uko amapine. kugeza aho ugiye se boss wanjye ni make, reka ntabwo Ese uko nshaka kujya mu ijuru kizangezayo ra? Ese uragenda n'amaguru ko bagenda n'indege? Mbese shaka mbona ino televizwari yanahengamye. Mbese sha urashaka amangahe? I don't want peace. 5. I want problems 5. always. Bababa aga mugore ubwo weho nta kuntu mfitemo bine byanjye aha ngaha. Kandi nakubwiye ko no muri referiswari yaho hakora. Ndetse muri reverizwari wakicaramo ukagenda. Nope. Njye ndashaka ikintu nicaraho nkagenda ngo bi. None se nyine njye urabona nyicaye hari uko kitagenda. Ndetse sha ubwo nta hantu aha ngaha wandangira bacuruza ubugari bine ntabwo ufata. Bose tuma 4,950. Ntago unywa itabi ariko 4,950 ako gaceri karengaho nta kiki. Wari Wowe wabona washyizeho umuntu utwara amafaranga. moto atanywa itabi so ndarinywa. Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Ubwo ngubwo ugura n'inuza ku kiro nyine ubugari. Ahubwo ubugari nyine twari tugeze ku by'ubugari, wakongera ukandangira nyine. Umuntu ugiye mu nama se urajyana ubugari cyangwa uratekerayo? Harya nyine najyaga ngo mbanze ndye ngende mfite icyo bita potential energy. Genda kuko nta n'amafaranga umaze gukumva we nta n'amafaranga. Aho yawe ngende ndashaka moto noneho turavugana nangahe? 4,895. 4,895 wagize 4,500 se tukwese dukomeye. Ongeraho senkani. Iyo nizo senkisa kizo nizo kunyigisha moto. Agutwara niba ari ibyo 500 urabyuzuza ntacyo. Ikibazo se wagize ngo imifuka yanjye niyo yanacitsera ngaho gira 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 gira. Sawa ishyura nyine. Rimwe ndake mwe 5 cyabe na 5 nibyo twavuganye. Ewe ndahura n'abakiri uri imbwa ahubwo ntacyo yamye. How many times would they tell Icara you tugende. Turagenda utaranyishyura. Ati ubundi wowe ushaka kugenda utazi n'ahantu tugiye kugenda tugere aho bita before you know that Nigeria nko mu Gakoki urahazi? Mu Gakoki? Eh. Hariya mu nce za Nyamirambo. Ako ya mu Nyamirambo yamatuye kera wana umanutse hariya za Kanserege. Kanserege muri Kagarama. Nope. Umanutse hariya hepfo kwa ba Kanyusi nyine hariya oya Kanyusi yarimutse nyine iwabo baragurishije, ubwo tumanutse hariya kwa ba Titi Brown. How many times would they Buriya tell abakire you? bose turaziranye buriya twagera nkahita nkusabira. Banababona. Nkagusabira kuraba y'ifoto. Nope. Na Nyambo ewana ukajya ujya mu none se ahubwo twagiye tugende. Uranyishyura tugezeyo cyangwa uranyishyurira? Enda kwishyura tugezeyo neza tuko bimeze nyine twagiye utwara neza utangwa ishashara nkajya mu nama n'amenetse. Nta kibazo. Mota uramvunaguye. Uri kunyara mu matwi kubera iki? Kanyariye, kanyariye sha. Uri kuru. Warafata ukagenda undunda. Ndabona usa nk'umuntu ushaka, nkaho wari ushaka lifuti. Oya, nta byari ifite ijya hakuno. Nuko rero nyishyuza n'amafaranga, unyereke n'abantu z'abasitari bose tuzi wambwiraga bari bwame kurabo y'ifoto. Mwese ubu ngubu nakugejeje, ngo nakubwiye ngo ugeze kuri kaburimbo, ahangaha ni kuri kaburimbo ugejeje. Ko nta ndi kubona kwa Titi Brown, harubwiye ngo harya harumbwiye ngo ni Kwa Piki Tipi Brown. Yes. Ntabwo ari wambwiye ngo muraturanye? Tagaswira tagaswingi, hano ni kwa Titi Brown. Ese kwa Nyamboho ni? Nakubazanye. Eh. Ni hehe nye? Eh, aho nyishyura njyewe, niba udambwira ibyo byabyo byose, nyishyura, nyishyura Oya. nigendere. Hano ni mu Gakoki. Karorere wambwiye ko ngugeza, kandi niwe wakinyobora. Ese ko mu Gakoki nzi ko ari Kareremba, ahangaha iri he? Naho nawe unyumvira, nshaka kujya mu mazi. Eh, kwa Titi ni hagana he nyine? Wa mugabo, wanyishyuye ibyo byo kwa Tipi tukabyihorera. Wari unyumvire, kandi ubu ngubu nakurashya mu rushinge, nta mikino nyinshi. Ndagaso nzira ibyanjye se. Ibiki byawe? Moto yayo. Moto ni iyawe nyine, kuba ari iyawe, ariko tubivuze yuko Byagenze hagati yawe nawe, byagenze ute? Ntapfuye ndetse ubundi. Wowe kimwe gusakuza ngo abasivile. Eh. Ni moto ni yandi hagati yanyu? Uyu nguyu oya. Ni moto ni yawe? Iyi moto nari ngiye kuyigura, nari ngiye. Oya, vuga, iyi moto ni yande? Ni uyu nguyu. Twara. Wowe, uyu nguyu ushaka kujya kwa Titi Brown, moto ni iyi. Ni wowe ushaka kujya kwa Nuza? Wowe si kandi wageze no gute? Bihakane nyoko, ahita kwihakana nawe. Ibijaja shawe. Uretse gatoya, uretse gatoya. Oya, none se iyi moto si iyawe nyine? Yanjye si. Ubu uretse ko kimwe kujya cyane ngo Oya, moto ni iyawe Nyine twara moto yawe ubundi. Oya, iyi moto ni iyawe? N'amafaranga. Moto ni iye. N'amafaranga. Moto ni iyawe? Moto ni iye. Ni wowe nande? Uyu nguyu, moto si iyawe nyine? Moto ni iyawe, hagati yawe nawe moto ni yande? Ahubwo Inde? Uyu. Wowe. Ntabwo matayiza. Wowe uri umumotari? Arambwira. Oya, wowe sikari. Oya, uyu ni motari. Arambwira Mota. ngo mutware Muve, moto. muve, muve, Nayo. muve. Mwebwe ubundi ninde wabazanye hano? Oya. Bivugwe vuba vuba. Mota. Uretse uvuye, muvuye. Muveho, muveho. Wakira moto Oya, yawe. muveho, muveho. Mubwira atware. Moto yawe. Inde? 500 Zana. Biratawe byiki? Byiki? Kwa tugiye kugura moto. Aya nyine yari yamaye sensa ngo mugarurire. Akugarurira ku Nyine bwoko wabaye. yamembye ama 500. Ujye ugira uti wamukoresha iki shawo? Eh, byose ngumukoresha iki ngiye akazi yakazira. Eh. Urambye ngo ngutware kuri moto yawe utazi. Watwaye moto ukagenda mota. Akazi akazi Aho akazi. nakugejeje ahandi moto Eh, sawa. uzamumenyere. Tuyimuhere, tumuhere. Oya. Iyawe. Wowe ndibona ni umumotari. Ubundi wowe uri gutwara ibi. Oya. None se Kandi nari Wowe. akira yawe. Oya, bandabumva, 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 we kuri murasa cyane shayi. Ngo wabona wari uzi. Icara hano vuba vuba, icara hano. Icara. Nta moto. Icara hose. Yambwiye umutware. Ko numva ari gushya cyane uyu muntu. Icara hano. Uri gushya, uri gushya. Icara hano. Uzi ko ahiye nk'amandazi yatuye. Icara vuba vuba. Hehe. Fata, fata. Fata aho gutya. Gafata abantu. Bafata moto yawe. Fata, fata nawe we sha, fata, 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 fata. Tugiye kugira iki? Tugire. Tugiye kudatwara se baba se. Yanana. Ariko se noneho. Oya, hagiye moto. Abe twara. Cyangwa muvonye nyitwarire va. Eh. Mwe muramuragata mwibe ibintu byo mu nda abigisize ku muhanda mu gitebo cy'utebo byanura. Byo byanuye. Uri umujura. Eh, sasa turi kumwe, sawa. We bakwita. Hagati yawe nawe ninde wari uje yitwaye? Uyu. None se Ndamenya neza se mwagegeramo. Oya, ntago ari njyewe, ntago ari njyewe. Nose wari wambaye kasike ni vayo vayo wowe. Oya da. Ahaha. Know that Nigeria. Ase muragiye. None se ase muragiye koko? Ndagitwaye. Kandi abusubuza umunani. Our mumu no too much. Alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twatangiye. Twara neza sha, bitaza kubuza. Tinendaga. Kinishiriza muri ntuza. Vaho urakikorera.